Umuvandimwe nanone reka nshime Imana ko yongeye kuduha ano mahirwe kugira ngo twongere kuganira ku ijambo ryayo. Uwiteka ahabwe icyubahiro. Ntabwo ari kubw'imbaraga zanjye cyangwa ubushobozi, ahubwo ni kubw'umwuka wa Yesu. Umuhanuzi Zekariya arabivuga ati si kubw'amaboko kandi si kubw'imbaraga, ahubwo ni kubw'umwuka w'Uwiteka. Imana rero ishimwe cyane ko uyu munsi wa gatanu nawo tuwugezeho, kandi twaba tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Niya nsanganyamatsiko dufite yitwa ijambo ryahanuwe, rya rindi rirushaho gukomera, kandi Imana ikaba yifuza yuko turyitaho, kandi ngo tuzaba tugize neza rwose. Ni ayo magambo rero tukiriho, kandi tuzakomeza kuganira kugira ngo twumve icyo Imana idushakaho. Tuzatinda mu gitabo cya Daniyeli, twarabibonye, ntabwo tuzajya hirya yacyo. Ejo twaragitangiye mu buryo nyabwo, kandi ubu ngubu nanone tugiye gukomerezaho. Ariko mbere y'uko nkomeza, ejo hari ikosa nakoze mu magambo navuze. Hari isomo nasomye rivuga ngo kandi ntimugasinde inzoga zirimo ubukubaganyi, ahubwo mwuzure umwuka. Igihe narisomaga navuze yuko ryavuzwe na Petero, ariko ntabwo ari byo, ahubwo riri mu Efeso igice cya 5:18, bivuze yuko ari Pawulo wavuze aya magambo ngo ntimugasinde inzoga zirimo ubukubaganyi, ahubwo mwuzure umwuka wera. Reka twikomereze rero kuri uyu munsi wa gatanu, tugiye kuganira kuri Daniyeli igice cya 2. Ntabwo tukirangiza cyose kubera ko ari nacyo gice kirekire mu gitabo cya Daniyeli. Turaganira umugabane mutoya kubw'igihe, kandi turaza kubonamo amagambo akomeye n'ubundi twatangiye ejo y'isano y'ubuzima bwiza, iby'umwuka ndetse no gusobanukirwa. Reka tubanze dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, ushimwe yuko nanone uduhaye amahirwe kuganira ijambo ryawe. Ngwino wongere utwigishe nk'uko usanzwe ubikora, mu izina rya Yesu, amen. Daniyeli igice cya 2. Ndagira ngo uyu munsi se nkuhera ku musozo. Ndashaka ko itangiriro ryanjye riba ari umusozo w'icyo nshaka kugeraho uyu munsi. Ndagira ngo wibutse ko Daniyeli igice cya 1 twaganiriye ejo hatangirira ku nsanganyamatsiko yo kwirinda. Ese twarabibonye, kandi hakatwereka isano iri hagati yo kwirinda no guhishurirwa mu bya mwuka. Iki gice cya 2 rero cyo tugiye kuganiraho uyu munsi kirimo insanganyamatsiko y'isengesho, kandi ntabwo tureba isengesho gusa, ahubwo turarebana n'isano iri hagati y'isengesho no guhishurirwa mu bya mwuka. Uyu munsi turatinda ku isengesho. Turaza gusanga i Babuloni harabaye ikibazo, kandi ikibazo gikomeye, maze umugaragu w'Imana Daniyeli na bagenzi be 3 barasenga. Nicyo nyishyu babonye ikibazo cyari kimaze kuvuka. Igisubizo Imana yasubije amasengesho yabo, turaza kubona ko kitagize ingaruka mu byariho bibaho icyo gihe gusa, ahubwo abakristo nabo ndetse b'uyu munsi basobanukiwe by'iteka ryose ko amateka y'ubuhanuzi yabonetse muri icyo gihe, kandi ibyo ngibyo tuzasanga byaratangiranye n'itsinda rito ryo gusenga ryari rigizwe n'abasore 4. Agaciro k'isengesho gakunze kuganirwaho. Ntabwo ari ngewe uzanye ingingo y'isengesho gusa, ahubwo abantu benshi bakunda kuganira ku isengesho n'agaciro karyo. Nyamara nshuti y'Imana, ni inshuro nkeya cyane bishyirwa mu bikorwa birenze kwa gusenga kw'akamenyero abantu bamenyereye. Abantu bamenyereye gusenga mbere yo gufata ifunguro, abantu bamenyereye gusenga mbere yo kuryama, bikagenda bikaba umuco nk'uko umuntu abyuka akongera akaryama. Ariko nshuti y'Imana, isengesho risa nkaho ryahindutse umuhango cyangwa umugenzo abakristo bakora by'akanya gato nk'akamenyero nyine. Rero impamvu, ingaruka zivuka kuri iyi mpamvu, tubona ububasha bw'isengesho nyaryo kandi ry'umwimerere buboneka inshuro nkeya uyu munsi mu mibereho y'abantu. Nanone kandi imbaraga y'isengesho ihindura umuntu ku giti cye nayo, ndetse akazana impinduka ku bantu muri rusange, yo nayo isa nkaho yazimiye. Ese ni ukubera iki? Dushobora gutekereza ubuhanuzi nk'umwitozo w'ubwenge mu bitekerezo.
ubu ngubu ndimo ndabisobanura, hano ushobora gufata ikaramu ukabyandika kandi ukabisobanura neza kundusha. Nyamara igitabo cya Daniyeli gicukumbura imyumvire y'ubuhanuzi mu kwirinda nk'uko twabonye ejo ku bigaragara, ndetse no mu isengesho mu bya mwuka. Niba ushaka kubyumva mu buryo bwa mwuka bitandukanye no kubyumva mu buryo bw'abanyabwenge babasha gusobanura ibintu, wari ukeneye gufata izi ndangagaciro zibiri. Icya mbere ni ukwirinda, icya kabiri ni ugusenga. Igitabo cya Daniyeli rero gishaka ko umuntu wese uko yakabaye aba ahagaze mu mwanya umubashisha guhabwa ishurwa rya mwuka. Kandi uwo mwanya se ni uwuhe? Ni ukuba ufite imbaraga z'iby'umubiri, ni ukuba ufite kwirinda muri wowe, twabivuzeho ejo mu buryo buhagije, kandi ukajya n'igihe cyo gusenga. Gusenga, isengesho ni icyangombwa kigomba kubanza kuboneka kugira ngo gusobanukirwa ubuhanuzi mu buryo bwa mwuka kubone gukurikiraho. Iki ni cyo tugiye kuganiraho cy'ibyabaye ku bantu b'Imana bari i Babuloni muri iki gice cya kabiri cya Daniyeli. Dutangira tubwirwa iby'umwami witwa Nebukadinezari. Ejo twamubonyeho ngo Nebukadinezari yarose inzozi, kandi izo nzozi zari ziteye ubwoba maze zimuhagarika umutima. Ariko ikintu gitangaje cy'uyu mwami w'umunyacyubahiro gikomeye, wari warubatse ubwami butangaje, wari ufite igisirikare gifite imbaraga n'ubutunzi bw'akarenga, ni uko yahagarikishijwe umutima n'inzozi yarose. Burya hari inzozi ziba zidasanzwe inshuti y'Imana, kandi mu nzozi zidasanzwe zabayeho mu mateka y'isi, n'izi nzozi ntabwo zisanzwe. Hari izindi nzozi nibuka zidasanzwe zabayeho, ni inzozi zabayeho mu gihe cya Yozefu ari mu Egiputa, maze umwami Farawo nawe ngo ararota, yarose ibimasa bibyibushye ngo byari 7, maze ngo bikurikirwa n'ibindi bimasa binanutse cyane bindi 7. Nuko biramuhangayitsa cyane, kandi ngo izo nzozi zongera zirepeta ubwa kabiri. Abona amahundo y'amasaka abyibushye ahonze, afite amahundo ahagije 7, maze arongera abona akurikiwe n'andi mahundo ananutse cyane 7, maze ahagarika umutima. Abigenza nk'uko tugiye kubona Nebukadinezari yabigenje. Burya rero Imana ifite kuvuga mu buryo budasanzwe, hari n'ubwo iganira n'abantu bayo mu nzozi, kandi hari inzozi zidasanzwe nyine. Zino nzozi ntabwo zisanzwe, zari iz'umwami uteye ubwoba, umwami w'umunyacyubahiro giheranije, ariko ntabwo byamubujije kubura amahoro kubw'inzozi yarose. Nuko ararota, kandi arota inzozi zikomeye cyane. Ariko igihe yari akangutse, namba na Farawo we ntabwo yazibagiwe, ahubwo uyu nguyu we yaribagiwe. Ashaka za nzozi yarose arazibura, ariko guhagarika umutima byari biteye bikomeza kuba muri we, abura umutekano. Nuko afata icyemezo, ahamagara abanyabwenge bari i Babuloni, arabahamagara bose. Bari bari muri kategori zitandukanye. Hari abaragurishaga inyenyeri, hari abamajisiye bakora iby'ubumaji, hari abakarudaya b'abanyabwenge nyine bari baratoranijwe mu bihugu byose. Mbega abantu bose baza imbere y'umwami, abanyabwenge bose, uretse ko hari abatabahamagawe tuza kubona, kandi nabo barabarirwa mu banyabwenge ngo baze basobanure iby'inzozi umwami yarose. Nuko arababwira ati, narose inzozi, kandi umutima wanjye uhagarikwa no gushaka kumenya iby'izo nzozi. Abantu bahamagawe bari abantu bafatika, kandi bari bamenyereye ibintu nk'ibi ngibi byo kuvuga iby'ibitamenyekana mu bwenge bwabo nyine, kandi ubwenge bw'umwijima. Burya Satani nawe ajya avuga ibintu kandi bikabaho. Abakorera Satani mu buryo bwose badose iyobokamana rye, nabo burya bajya bakora umurimo ukomeye. Uyu mugabo rero witwa Nebukadinezari afite abagabo nk'aba ngaba, abastrologers, abasorcerers, abachaldeans, yewe n'abamajisiye, bamukoreraga akazi kadasanzwe ko kumubwira ibizabaho, ko kumugira inama. Nibo bari abajyanama be. Uzi ko n'uyu munsi ngo burya bakuru bakomeye, batware b'isi bakomeye, bafite uko bayoboka ibigirwamana muri ubu buryo kugira ngo bagire inama. Byahozeho na mbere rero, kandi Nebukadinezari we yari abafite mu buryo buzwi, ndetse barabitorejwe b'i Babuloni kugira ngo babe abajyanama be mu buryo bwuzuye. Ariko nubwo bari benshi, ntabwo babashije gutanga igisubizo. Maze umurongo wa 4 w'igice cya 2 barabwira umwami bati, nyagasani uhoreho iteka ryose, rotorera abagaragu bawe izo nzozi,
tubone uko dusobanura impamvu zazo. Ibi ngibi tubajije ntabwo bisanzwe yuko tubasha kumenya ibyo umuntu yarose. Dusanzwe tubwirwa inzozi tukazisobanura, tugashyira mu bwenge bwacu tugasanga igisubizo. Burya na ba bantu b'abatekamutwe bitwa abahanuzi bo muri iki gihe bakunda kuneka amakuru y'umuntu, bakamenya uko abaye kugira ngo babone uko bamubwira ibizamubaho. Ariko burya ni ukwestimatinga, ntabwo ari ubuhanuzi. Burya ujye ubyitondera urebe, mbese uyu muntu aranzi neza, mbese uyu muntu hari amakuru amfiteho. N'aba banyabwenge ni uko babigenzaga, babanzaga kumenya ibyo umutima wawe wibwira, maze bakabasha kugira icyo babivugaho bagendanye n'ubwonko n'ubusesenguzi bukomotse mu bwenge bwabo. Nuko rero ubu ngubu umwami yari ababajije ikibazo gikomeye, aravuga ati nazibagiwe kandi umutima wanjye urahangayitse. Nuko rero nimumbwire izo nzozi kandi mumbwire n'icyo zisobanura. Maze abanyabwenge baravuga bati ntabwo twabishobora, ahubwo rero turi abagaragu bawe izo nzozi tubone uko dusobanura izo mpamvu zazo. Nuko umwami asubiza abakaludaya ati ntabwo murwa ku ijambo, murazimbwira, dore ntabwo nzibuka, nta nubwo nijijisha, ariko murazimbwira mwaze mukunze. Nuko kandi nimutambwira ngo musobanurire iby'izo nzozi, muzatemagurwa kandi ingo zanyu zizahindurwa nk'ibyavu. Uwo ni umugambi wa Nebukadinezari, umwami w'icyubahiro kandi utera ubwoba, ufata imyanzuro idasanzwe, ariko kandi bifite ingororano ku muntu uzambwira izi nzozi. Nimumbwira izi nzozi n'uburyo nkeneye kuzimenya, nzabagororera mbahe impano zikomeye ndetse n'icyubahiro cyinshi. Nuko rero ngaho nimumbwire izo nzozi nuko zisobanura. Mbega ikizamini abantu b'Imana, bari abantu bo mu gihe cya Nebukadinezari bise abanyabwenge bahuye nacyo, maze barapfukama babwira umwami bati tubabarire nyaguhoraho, tubwira iby'izi nzozi tubone uko tuzigusobanurira. Umurongo wa 10 uratubwira ngo nuko abakaludaya basubiriza imbere y'umwami icyarimwe bati nta muntu n'umwe wo mu isi wabasha kumenyesha umwami iryo jambo. Kubera iki se? Kuko nta mwami cyangwa umutware cyangwa umutegeka wigeze gusobanuza umukonikoni wese cyangwa umupfumu cyangwa umukaludaya bene iryo jambo. Icyo umwami adusaba kirahuje cyane, nta wabasha kucyerekana. Icyo umwami yabajije keretse imana zitabana n'abafite imibiri. Erega abantu basengaga ibigirwamana ntabwo bari bazi ko mu ijuru hari imana ibasha guhishura ibishwe nk'uko tuzabibona. Keretse imana zitabana n'abafite imibiri nizo zibasha gukora uyu murimo umwami adusaba. Bamanitse amaboko kubera yuko bwa buhendanyi bahozeho kera, bya bindi bajyaga bahimbahimba bagaterateranya, noneho ntabwo babashije kubiterateranya. None se barabwira umwami inzozi atarose? Oya, icyo basabwa ni ukuzimibutsa kugira ngo zikwe, ntabwo bari kuzihimba rero. Mbega ikizamini gikomeye. Maze umwami ararakara cyane, afata icyemezo kidakuka. Nebukadinezari yafataga ibyemezo bikarishye, aravuga ngo nimubice. Nuko bajya kubatoratora ngo babice. Murongo wa 14 kugeza wa 16. Ariko igihe bari bagiye gutoratora, ndajya kubwira yuko bamwe mu banyabwenge bari nk'uko twabibonye ejo mu gice cya mbere. Daniel na bagenzi be nabo bari abanyabwenge kuko batsinze ibizamini muri ya graduation twabonye ejo barangije amashuri yabo, nabo babarwaga mu banyabwenge. Ariko igihe umwami yahamagaraga abanyabwenge, ntabwo abanyabwenge bo bahamagawe. Ntabwo nzi impamvu batahamagawe, ahari nuko bibwiraga yuko umwami abafitiye ingororano zikomeye, abafitiye uruhisho, maze bakumva hari barashaka kubyikubira. Ariko igihe urupfu rwazaga, igihe urupfu rwari ruje kandi rugomba gutwara umunyabwenge wese, itegeko ryagombaga kujya no kuri Daniel. Daniel nawe yagombaga gupfa, ndetse na Azariya, Mishayeli ndetse na Ananiya, abo ngabo nabo bagombaga gupfa. Nuko rero uwatoranijwe kujya gushakisha abanyabwenge ngo abegeranye abashyire hamwe kugira ngo bicwe agera kuri Daniel. Uyu mugabo witwaga Ariyoki. Ariko Daniel asubizanya Ariyoki, umutware w'abasirikare barinda umwami, ubwenge no kwitonda. Aya magambo uyazirikane mu mutima wawe. Igihe Ariyoki yari ageze kuri Daniel, maze aramubwira ngo rero itegeko ry'umwami riravuze ngo mukwiye gupfa, nimuze tugende. Daniel asubizanya Ariyoki, umutware w'abasirikare barinda umwami, ubwenge no kwitonda. Uwo niwe wari ugiye kwica abanyabwenge b'i Babuloni. Murongo wa 15 babaza Ariyoki umutware w'umwami ati mbese
ni iki cyabaye? Ni iki gitumye abaho itegeko ry'ikuba kaburi rivuye ku mwami? Byagenze bite? Tubwire, dusobanurire. Nuko ariyo abisobanurira Daniyeli uko byagenze. Maze umurongo wa 16, Daniyeli afata ikindi cyemezo. Ejo twabonye ko Daniyeli ari umugabo ufata ibyemezo kandi bidasanzwe, ibyemezo bishingiye ku kuba aziranye n'Imana. Daniyeli ahera ko asanga umwami, amusaba umunsi ngo azamumenyeshe ibyo yabazaga. Daniyeli yemeje ko azabimumenyesha, ariko Daniyeli ntabwo abizi. Niyo mpamvu atahise asubiza umwami ati burya rero ibintu washakaga ni, ahubwo amusaba igihe. Amubwira ati mwami, n'igihe mu munsi, maze nzaze ngusobanurire icyo ushaka. Turabona ikintu gikomeye cyane cyarangaga Daniyeli, kandi icyo kintu ni ugutuza mu bihe bikomeye. Reba ukuntu yakiriye umugabo witwa Ariyoki nta gihunga, kandi akamwemeza ko rwose ibyo umwami ashaka abasha kugeraho. Ariyoki ngo bisobanuye usa n'intare, ngo yari umugome bikomeye cyane. Nyine niwe wari watoranijwe kuzajya asoza itegeko ry'umwami ryo kwica no kurimbura. Ariko mu maso ha Daniyeli nta bwoba hari hafite, maze asubizanya ituze no kwitonda. Atuje rwose yabashije kwegera uwari witwaje inkota yo kumwicisha. Daniyeli yari abizi neza ko Imana ye ariyo yibereye ku murimo, maze yibera amahoro masa. Hari isomo nkunda cyane ryo muri Zaburi 119:165, haravuga ngo bakunda amategeko yawe bagira amahoro menshi. Burya hari amahoro Yesu yasezeranye. Erega yarabivuze muri Yohana igice cya 16 niba nibuka neza, aravuga ati mbasigiye amahoro, kandi amahoro yanjye ndayabahaye. Kandi ntabwo ari amahoro nk'ay'ab'isi batanga, ya yandi ahindurwa n'ibihe. Nibyo koko mu isi muzagira umubabaro, ariko muhumure nanesheje isi. Ayo mahoro ntabwo avangwa cyangwa ngo ajogowe n'imibabaro dufite muri iki gihe. Kandi Pawulo nawe yaje kubisubiramo, aravuga ati mwishime iteka, mu bihe byose muhore mushima, haba mu mibabaro, haba mu bihe by'amakuba, byaba murwaye cyangwa musonje, mugire ibyishimo bidahindagurika. Mbese ibyo byishimo byava he? Biva ku kuba utuje Yesu mu bugingo bwawe. Abakunda amategeko y'Uwiteka rero bagira amahoro menshi, nta kigusha bafite. Ni ukuri umurimo wo gukiranuka ni amahoro, kandi ibiva ku gukiranuka ni ihumure n'ibyiringiro bidashidikanywa iteka ryose. Aho ni muri Yesaya igice cya 32:17. Icyampa ngo wakirwe gukiranuka kuva ku Mana, ari we Yesu Kristo mu bugingo bwawe, maze wigirire ihumure ridahindagurika, ihumure n'ibyiringiro bidashidikanywa iteka ryose. Ibi ni byo byarangaga umugaragu w'Imana witwa Daniyeli, maze asubizanya ariyo kigutuza, kandi icyifuzo cye kigera ku mwami, maze umwami amuha igihe nk'uko yabisabye. Umurongo wa 17 kugeza wa 18. Nuko Daniyeli ajya mu nzu. Mbese n'icyo ari gukora Daniyeli? Ni igihe gikomeye kandi yafashe ibyemezo bidasanzwe. Nuko ajya mu nzu ye, abibwira bagenzi be Hananiya, Mishayeli na Azariya, kugira ngo bingingire Imana yo mu ijuru ibyo bihishwe, ngo ibagirire imbabazi batarimburanwa n'abanyabwenge bandi b'i Babuloni. Bagiye kwinginga rya tsinda ryo gusenga nakubwiraga, bafashe igihe bagiye gutakira Imana, ngo Imana igire icyo ikora muri iki gihe kidasanzwe, ndetse mu itegeko ridasanzwe. Reba nawe perezida w'igihugu afashe icyemezo, abaminisitiri bose, abasenateri bose, abadepite bose bagomba gupfa, kandi barapfana n'abagore babo, barapfana n'imiryango yabo. Mbese igihugu cyajya mu cyunamo kingana iki? Cyari igihe kidasanzwe rero, kandi Imana yiteguye gukorana n'abana bayo bayiringiye. Maze igihe cyo gusenga kirafatwa, binginga Imana bapfukamye. Burya urugamba rugomba kurwanwa nshuti y'Imana, kandi urugamba rugomba kurwanwa mu ntambara ikomeye. Nta bundi buryo bwo kurwana uretse gupfukama. Burya turwana dupfukamye, turwana turi ku mavi dusenga Imana, kugira ngo isoze amasezerano yasezeranye ko izabana natwe. Igisubizo Daniyeli na bagenzi be batatu baboneye ikibazo cyari cyavutse cyari isengesho ry'Imana. Mbese wowe igisubizo iki kibazo ujya ubona igihe kivutse ni ikihe? Ndagira ngo nkubwire yuko cyari gikwiye kuba isengesho nawe. Rimwe na rimwe ikintu rukumbi dushobora gukora ni ugusenga, kandi burya nicyo cyari gikwiriye kubanza rega. By'umwihariko igihe tubona igisubizo bisaba ubutabazi ndengakamere. Mbese hari hakenewe ubutabazi ndengakamere muri iki gihe? Igisubizo nyacyo cyari ugusenga.
igihe ibintu bimeze bitya ubutabazi ndengakamere bukubiyemo ishurwa ndengakamere nyine ntabwo tuba dukeneye gusenga. mbese ni gute twasobanukirwa n'iby'ibi ko abantu nk'uko nabivuze byabacanze, abantu badasobanukiwe n'isi tugezemo, badasobanukiwe n'impamvu y'ibintu, ibintu byabaguye gituma uko badasomye bibi. Twari dukwiye gusenga kugira ngo duhishurirwe, nubwo kwirinda kongera imbaraga ku myumvire yacu mu bya mwuka. Ejo twarabonye ingingo yo kwirinda, ntabwo ubwako buhagije, dukwiriye gucengeza ukwiga ijambo ry'ubuhanuzi kwacu mu isengesho. Isengesho ni urufunguzo rwo guhishurirwa ibya mwuka no kubisobanukirwa. Rega tuba twiyunga n'imbaraga mvajuru, tuba twiyungana na mwuka wera nyine, kugira ngo umwuka wandikishije iryo jambo abashe kuza asobanura ibyayo. Mbere y'uko Daniel ahabwa ubuhanuzi bwa mbere, yiyaguriye kwirinda mu buryo bw'umubiri no mu isengesho mu buryo bwa mwuka. Ibintu bibiri ugomba kubyitaho kandi ugomba kubizirikana, kandi ibyo byazanye impinduka mu mpagarike yose, haba mu by'umubiri, haba mu by'ubwenge, haba mu byo kujijuka mu byo yigishwa twarabibonye ejo, ndetse haba no gusobanukirwa iby'umwuka, kuko ngo yagiraga n'impano yo gusobanura amayerekwa n'inzozi. Ibyo twarabibonye. Kubaho rero bigomba kubanziriza kumenya. Kuba mu isengesho birema impagarike nzima mu by'ubwenge yo kubasha guhangara ubuhanuzi. Ubwenge bwa kimuntu bugomba guca bugufi imbere ya ndiho ukomeye, maze ndiho akabisobanura. Amasengesho ya Daniyeli na bagenzi be batatu, igihe basabaga yishurirwa ndengakamere, ni urugero dukwiriye kwigana mu gihe dukirana n'ubutumwa bwa gihanuzi buboneka mu gitabo cya Daniyeli. Daniyeli yari mu gihe ibintu bidashoboka, byari ibihe bidasanzwe. Yasabwe kumenyekanisha iby'umwami yari yarose ari ku gisasiro cye. Igisubizo Daniyeli yatanze igihe ibintu byari bikomeye mu isengesho. Igihe dusenze rero, igihe dusenze nshuti y'Imana, burya ibidashobokera abantu bihinduka uburyo Imana ibibonye bwo gukora, maze ibidashobokera abantu bigashoboka. Imana ikadukoresha ibintu bikomeye cyane, bagatangira gutangazwa n'uko twabikoze, kubera yuko Imana yabikoreye muri twebwe. Imana ihabwa icyubahiro. Mbese niki cyambuza kwiyunga n'imbaraga idasanzwe, imbaraga y'isengesho muntu w'Imana? Hari amagambo nshaka kuzirikana yanditswe n'umugabo witwa Roger, yanditse mu gitabo cyitwa The Incredible Power of Prayer, imbaraga itangaje y'isengesho. Ku ipaji ya 41 yaranditse ati: mu gusenga no kwinginga, mu gusenga ndetse no kwinginga, Imana ibitegereje ko tuyisaba ubufasha, bityo ikabibonye uburenganzira mu maso y'abatuye isi n'ijuru bwo kuza mu mbaraga nyinshi mu cyanya cya Satani, kugira ngo ukiza we yagize ingaruzwa muheto. Burya mu gusenga no kwinginga tuba dutanze uburenganzira. Sinabivuze se ko Imana yatanze umudendezo ku muntu? Burya umuntu afite amahitamo yo kugira uwo akorera n'uwo ayoboka. Burya rero isengesho ni ugutanga ikibari ku Mana, kugira ngo Imana izikore igitangaza, yinjire mu cyanya cya Satani, maze kandi ize idashirwa na Satani ko ari bwivanga. Kubera yuko turi mu ntambara ikomeye, narabivuze, ntambara hagati y'icyiza n'ikibi, kandi ni intambara iteye ukwayo. Burya Satani afite ibirego byinshi arega Imana, kandi mu byo ayirega yuko itegekesha igitugu. Nuko rero Imana yacu ikwiriye gutanga umudendezo, kugira ngo umuntu atange uburenganzira bwo kuza kw'Imana mu buzima bwe, kugira ngo Imana igire icyo ikora. Nuko rero Imana ibitegereje ko tuyisaba ubufasha, bityo ikabibonye uburenganzira mu maso y'abatuye isi n'ijuru, kugira ngo Imana ibe vindicated, Imana itsindishijwe ko yatabaye ubwoko bwayo, kandi ubwoko bwayo witaje. Mu miterere y'isengesho, isengesho ni ukwemera rwose ko turi abanyantege nkeya. Niyo mpamvu rega nyirarugamba turwana dupfukamye, kandi ko Imana isumba byose. Ni iki isengesho risobanuye? Igikorwa cyoroheje nko gusenga cyerekana ko abantu badashoboye. Burya iyo umanitse amaboko no mu rugamba rusanzwe, abarwanyi, abasirikare b'isi, hariho principe bagenderaho, hariho itegeko ryemejwe mpuzamahanga. Burya abantu bamanitse amaboko bagapfukama, bakarambika intwaro hasi, burya ngo nta muntu wemerewe kubarasa. Burya naho baba ari abanzi bamanitse amaboko bavuga bati turemeye, turatsinzwe. N'isengesho nuko rimeze rero.
burya mu mwimerere waryo ni ukwemera ko turi abanyantege nke ntacyo dushoboye kugira ngo Imana isumba byose igire icyo ikora. Igikorwa cyoroheje nko gusenga cyerekana ko abantu badashoboye, badatunganye, kandi ko bafite ibyo bakeneye. Ubuhanuzi rero bwa Daniyeli bushobora kumvikana gusa igihe kwiga ubuhanuzi kwacu kwinjizwa mu masengesho, tugaragaza yuko ubwenge bwacu ari bugufi, butabasha gushyikira ubwiru bw'Imana, maze Imana ubwayo yabutanze ikaza ikabisobanura. Nuko rero Daniyeli na bagenzi be barasenga, maze bamaze gusenga bariryamira. Imana ihabwe icyubahiro. Ijambo ry'Imana mu Baheburayo igice cya 11 havuga ibyo kwizera icyo ari cyo, ngo ni ukumenya ibyiringirwa udashidikanya ko bitazabura kubaho, kandi ngo niko kutumenyesha yuko ibiboneka byaremwe n'Imana itaboneka mu buryo butaboneka. Maze umurongo wa 6 hari amagambo avuga ngo icyakora uwizera Imana akwiriye kwizera yuko igororera abayishaka, kuko ngo utizera bidashoboka ko ayinezeza. Ntabwo byakunda, kandi nyine dukwiye gusaba Imana dufite icyizere. Abantu b'Imana rero bamaze gusenga bariryamye, ndetse barasinzira, ndetse bararota. Nta guhangayika yuko inkota iri hafi, ngo bafite ubwoba yuko Imana itari gusubiza amasengesho yabo. Bari bafite kwizera gushyitse kutarimo gushidikanya. Maze Daniyeli nijoro ararota. Daniyeli nijoro yibereye ku gisasiro asinziriye ararota. Arota zanzuza umwami Nebukadinezari yarose. Ni kiriya gishushanyo Nebukadinezari yari yarose cyari giteye ubwoba. Tuzakiganiraho ko ejo mu buryo bw'umwihariko, tureba ubutumwa bwa gihanuzi bukirimo. Mbega ukuntu Imana iteye ubwoba, mbega ukuntu Imana ikunda abana bayo, mbega ukuntu Imana yiteguye gusubiza amasengesho yacu. Nshuti y'Imana, Daniyeli arabyuka ashima Imana ati, ndagushimye Data, ndaguhimbaza wowe Mana y'abasogokuruza umpaye ubwenge n'ubushobozi, maze kandi usobanurira ibyo twagusabye, kuko utumenyeshe ibyo umwami ashaka. Imana yasubiza isengesho. Kandi reka nkubwire ikintu gikomeye, ntabwo Daniyeli yahishuriwe ibyo umwami yarose gusa, ahubwo hari hiyongereyeho n'ubusobanuro bw'ibyo umwami yarose. Tuzabibona ejo. Ndashaka gusoreza kuri iri somo. Luka igice cya 18 umurongo wa 1 hari amakuru akomotse ku mugabo witwa Luka nyine yandikiye wa mugabo witwa Teofilo. Ubanza yari inshuti ye ko yamwandikiye ibintu bikomeye. Yamwandikiye ubutumwa bwiza nk'uko tubuzi bwanditswe na Luka, kandi amwandikira igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Ibyo byose ni inzandiko Luka yandikiye Teofilo. Maze aramwandikira ageze ku murongo wa 18 umurongo wa 1 amubwira ibya Yesu. Maze aravuga ati, Yesu abacira umugani wo kubigisha gusenga iteka ntibarambirwe. Burya Yesu ari kwigisha abantu bayo kugira ngo bajye basenga iteka batarambirwa, kuko yiteguye gukora ibidasanzwe igihe abantu b'Imana basenze. Yiteguye kuza mu cyanya cya Satani kugira ngo arokore intore z'abahishurire, abereke ibidasanzwe nk'uko yabyeretse Daniyeli. Mbese hari icyaducogoza gusenga? Mbese twabura dute kwifashisha iyo ntwaro Imana yatanze? Genda usome cya gitabo cy'Abefeso, usome igice cya 6 kizakubwira iby'intwaro za Mwuka Wera. Maze Pawulo yandikira Abefeso arababwira ati, mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani, kuko tutarwana n'abafite umubiri cyangwa amaraso, ahubwo turwana n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Ba bandi babanye n'Imana, b'abamarayika bigometse ku Mana maze bakamanuka, abo nibo duhanganye nabo, abadayimoni. Mbese ntabwo dukeneye imbaraga, ngo dukeneye kwambara intwaro zose z'Imana. Genda uzige, uzasanga harimo kwizera nk'ingabo. Uzasanga dukwiye gutwara gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Uzasanga dukwiriye gutwara ukuri ariko umukandara kugira ngo tutazambara ubusa hato na hato. Ariko uzakomeza usome, uzasanga hari indi ntwaro idasanzwe. Ntabwo yabonye uko ayita, ntabwo yabonye ukuntu yayigereranya mu myambaro y'abasirikare b'Abaroma. Aravuga ati, musengeshe umwuka iteka. Mu buryo bwose muhore musenga, mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, musengeshe umwuka iteka. Nkunda umugabo dusengana ku rusengero, yewe ni umusirikare, ariko igihe asobanura ibijyanye no gusenga yifashisha intwaro nyine, kubera yuko azi intwaro za gisirikare. Aravuga ati, burya isengesho ntabwo risanzwe, ntabwo ari intwaro isanzwe, ahubwo ni ikibombe, kubera ko ucyoherezaho utari. Ijambo ry'Imana muri abo b'Efeso batanze ijambo ry'Imana
nk'intwaro nk'inkota y'uko ucumita. Burya inkota rero ihanganisha abantu babiri bahanganye kandi bari kumwe, ariko isengesho ni ikibombe, ni icya misiri ubasha kohereza kure, ukohereza no muri Amerika uri mu Rwanda, kubera yuko nyine Imana yatanze intwaro zose. Mbese iyi ntwaro ntabwo ikomeye, ukwiye kuyitwara nshuti y'Imana. Imana irakubwira, Yesu ubwe niwe ukwigisha gusenga, kandi ujye usenga iteka kandi ntukarambirwe. Imana igufashe muri iki gihe giheruka kugira ngo wemere kwigishwa na Yesu gusenga. Nkunda abigishwa ba Yesu, baraje bamubwira bati Data, babonye ukuntu Yesu akunda gusenga. Yesu yari umunyamasengesho, inshuro nyinshi baraga ku musozi wa Elayono. Genda usome Matayo oya Luka igice cya 21, soma umurongo wa 33 na 37, azakubwira ko Yesu yamaraga kubwiriza maze akazamuka akajya ku musozi wa Elayono. Burya rero nta kintu cyabaga kimujyanye, cyabaga ari ugusenga. Tuzi isengesho ridasanzwe yasengeye mu gashyamba k'Igetsemane. Yari umunyamasengesho, maze abigishwa ba Yesu babonye Yesu ari umunyamasengesho, babonye ukuntu abigenza, baramwinginga bati Data, mwigisha mwiza, twigishe gusenga. Nanjye buriya mfite ibihe byo gusenga muri iki gihe ndi kubwiriza, kubera ko ndumva ndi umunyantege nke ntabasha kuvuga ibintu uko bikwiriye, ariko kimwe mu byigisho mfite ubu ngubu ni uko nsaba Imana ngo inyigishe gusenga. Ntabwo nsobanukiwe gusenga uko nkwiye gusenga uko ariko, ngo nsenge mu buryo bwa mwuka nyine, kuko ngo dukwiye gusengesha umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga. Ndasaba Imana ngo unyigishe gusengesha umwuka, ndasaba Imana ngo unyigishe gusenga. Mbese wakwemera ko Yesu ari ukurarika ngo ujye usenga iteka kandi utarambirwa, ngo nawe wadopte ino principe y'abana b'Imana izabageza ku guhishurwa no kuba amahoro masa? Imana ibigushoboze, kandi Yesu uguhamagara umwitabe. Nicyo gusabira muri aka kanya mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana. Data wa twese uri mu ijuru, uri Imana nziza kandi uri Imana ihebuje. Uratwemeye twumvise aya magambo nayo kushaka ko ino communication washyizeho gusenga tuyadota, maze ngo tujye tuvugana n'Imana nzima, umuremyi w'ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Nta kirogoya kibayeho, kubera yuko watanze appointment mu isengesho. Uduhe kumenya gusenga icyo ari cyo, utwigishe gusenga uburyo bukwiye, utwigishe gusenga mu buryo bwa mwuka. Erega Yesu yabwiye umusamariyakazi, aramubwira ati igihe kizagera ubwo abasenga Data bazaba bamusenga mu mwuka no mu kuri. Twigishe gusenga mu mwuka ndetse no mu kuri. Tubisabye Imana mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Amen. Reka ngushimire ko twabanye muri aka kanya, kandi reka nkurarike kubw'icyigisho tuzaganira ejo. Icyigisho n'ubundi gishingiye muri Daniyeli igice cya 2. Ejo tuzareba umugabane wa gihanusi wacyo, tuzareba ibya ziriya nzozi Nebukadinezari yarose. Ni amakuru ateye ubwuzu nshaka ko tuzasangira, kuko azatubwira ibyabayeho ndetse n'ibiriho ndetse n'ibyenda kubaho vuba. Imana izagushoboze mu izina rya Yesu. Amen.